neza sinubugondo bukamwa menshi sinizi nzungu ngo nikibamba ziriho none oya na amaraso meza y'umwami Yesu n'insinzi tsindagiye mibanga ninga bigabura kunesha ninga biriga baguhirwa ikikunyuzo kinyunyuzo ikigusa kigisesengura ikigusanze n'ugisunike uyu wamwenye twageza ikigandiro riri imbere y'uriwe ubuzima n'icyapa kigenda iyo tuvuze ubuzima n'icyapa kigenda twa dushatse kuvuga iki iyo tuvuze ubuzima n'icyapa kigenda twa tuvuze ko uyu munsi waburiho neza ariko ejo ukabaho nabe cyangwa se none ukaburiho nabe ariko ejo ukabaho neza kubereke kuko ubuzima ni nk'icyapa kigenda nkunze kuvuga ngo ubuzima ni gatebe gatoki uyu munsi bya bigenda neza ejo bikagenda nabe cyangwa se uyu munsi bikaba byagenze nabe ejo bikagenda neza cyangwa se none ukaburi hejuru ejo ukaburi hasi cyangwa se none ukaburi hasi ejo ukaburi hejuru kubereke kuko ubuzima ari nk'icyapa kigenda niyo mpamvu rero rimwe na rimwe kuko umuntu ajagira gutya akagenda hakabaho uri kugendera ku cyapa cya 30 undi ku cyapa cya 40 undi ku cyapa cya 60 undi ku cyapa cya 80 abo bantu batandukanye n'umuvuduko bari kugera gute bari kugenderaho ku mpamvu z'uko ubuzima n'icyapa kigenda nakubwira ngo uri kugenda ku cyapa cya 40 ihangane ariko kandi nawe wa 30 nawe wihangane nawe wa 63 wihangane nawe wa 80 wihangane kuko ubuzima nyine ni gatebe gatoki buhora buhindagurika rero twabazaniye umutumirwa ari imbere kuri screen zanyu no kuri kamera zacu nge muri kumva n'isindi Janvier nagira ngo tumwakire ariko kandi tubabwira ngo mwibuke gukora subscribe na share kuko turakunda cyane kandi namwe mudukoze kuko tugira gute kuko tubakunda mubitwereka mukora share na subscribe turakwakiriye murakoze cyane ndanezerewe cyane kuba ndi hano yego imana ishimwe nitwa Serafine ukunda imana ndi umubyeyi nkuko mubibona ndi umukecuru w'imyaka 59 navukiye rero mu Ruhango nyine ikinazi nkabasengera muri ADPR mu itorero rya kinazi paruwasi yacu ni Ruhango paruwasi ni Ruhango ni Ruhango uri Nyabisindi ngo witwa ukunda imana nitwa ukunda imana Serafine niryo zina ryanjye data na mama banyise ukunda imana kuko nitwa reka dukoreshe ukunda imana kuko nibyo numva byabari byiza naryo zina ryanjye nta kibazo ni ryanjye iminsi myinshi rero turakwakira rero kuri Baraka TV murakoze cyane ngo ujya guyumva Baraka TV ya nta kika kuri telefone ariko nabwo ntabwo njya nkunda kuyumva cyane ntabwo ujya kuyumva cyane uhereye none rero utangira uyumva cyane unayumvishe n'abaturanye n'abo musengana kuko tubaye abakunzi banyu kandi n'umubaye abakunzi bacu yego ukunda ima rero twaje inaha nyine mu murenge wa Kinazi aho mutuye tuje kubareba kugira ngo tugire gute tuganire twabishimiye yego muganiriza abakunzi bacu ndetse babaye n'abakunzi n'abakunzi banyu ariko mbere ibyo ngibyo kuko witwa ukunda imana tangira udushyira imbere y'imana hanyuma tuganire urakoze cyane mana data wa twese uri mu ijuru turagushimiye tugushimiye ubuntu n'imbabazi ujye utugirira tugushimiye ko waduhaye agakiza ku buntu ntabwo twari tugakwiriye ariko tugira imbabazi n'ibambe ari nayo mpamvu abakozi bagize kuri uyu musozi turabigushimiye kutarobanuye ku butoni nyakubahwa imana ushyirwe hejuru kandi uhabwe icyubahiro duciye bugufi kugira ngo ukomeze uganze muri uyu mwanya ntabari twabwo ukomeze uhabwe icyubahiro kuri imana urakoze ngo ngo tubere uwa mbere udushyigikire utugire neza utugo tutuzenguruke kandi abatwumva bose bagubwe neza banezerwe kandi bagire impinduka kuri urakoze kumvise mu izina rya Yesu amen yego ukunda imana wacu batongeye turakwakiriye cyane zituguhaye ikaze ngo uvuge wisanzuye nta kibazo rwose rero tujya tugira twebwe nyine tukaba twaganira ese ukunda imana mbere yuko yitwa gutya yego yuko yitwa ni nako yitwa ariko ubuzima waciye bumeze gute ubwo uri kunyuramo bumeze gute mbega amateka yawe ameze gute ukunda imana wacu murakoze cyane imana ishimwe nejejwe cyane no kugira ngo nongere kuvuga amateka yanjye kuko bijya binezeza bikagira aho binkwiye kugera naho bingeza ndi umubyeyi nkuko mubibona navukiye iwacu navukiye ku Kamonyi ariko ubu nyine ndi Kinazi navukiye ku Kamonyi mvuka mu bana 11 mvuka ndu wa 7 ariko mvukana n'undi tuvuka turi babiri ariko kuvuka rero twabayeho mu muryango wa gikene uyu ugaragara atari kuvuga ngo ni bya bindi mumubona twavutse nyine turi mu muryango ukennye bihagije nkura gutyo maze gukura gutyo nagiye mu ishuri maze kujya mu ishuri ngiye biyananira
maze kunanira nge ndashyira mvamo maze kuvamo rero ubwo navuyemo ngeze muri CCM primaire mvamo maze kuvamo giye kiragera ndashaka maze gushaka nyubuzima bwange burangura kugeza n'uyu munsi wa none ariko nyuma nza kubona nza kubona gakiza numva ndanezerewe eh ariko nabaye mu buzima utoroshye mu buzima butoroshye data na mama barabaga turika cyane naho nabatirijwe narabatijwe ndakomezwa ariko nyuma Imana iza kumpa gakiza nabonye gakiza muri 1995 ariko mbere nahuye n'ubuzima butoroshye muraza kubyiyumvira mu mivugo yanjye kuko Imana yangiye nizirangabira ubu haraho araho nizira ndabona ko mfite icyerekezo muri maki iyo uvuze wabaye mu buzima budasanzwe abenshi bahita bibaza bakanatekereza ubwo buzima budasanzwe waba waraciyemo abandi batari kugira gute batari gucamo cyangwa bataciyemo ubuzima budasanzwe buteye butumeze gute nubuzima nubuzima simva ngo ari njye bucemo yenyine ayo ndabucamo ko nubuzima bw'ubukene nubuzima bw'ubukene butagira icyo kurya butagira icyo kwambara mbese ukene bwumvikana muri make buri buno kuri bona ku bandi benshi eh yako njye nabuciyemo bitoroshye nagira inkweto nambaye izibivovo nuko nyine ko naciye muzima bitoroshye bitoroshye ibivovo biri ya by'insina by'insina narabyambaye kuri nka zirika imyenda mu birenge kandi mfite data na mama ariko nyi twara bakene gusa bakundaga imana baraba baturika baraba kuri binama ariko turi abakene nka ukunda imana wabayeho mu bwo buzima bwa gikene mu rugo nta kintu gihari wambara inkweto z'ibivovo uzirika imyenda mu birenge ukayigira inkweto ubwo buzima ubukuriramo ariko kwiga byageze gutya birakunanira kwiga byakunanira kubera ko ntabwo njye warufite cyangwa nuko gusa umwana w'umukobwa mbere ko batahaga agaciro abana b'abakobwa byagenze gute nari mfite ubwenge nari n'umuhanga ariko cyabiteye navuga ngo ni imyumvire ni imyumvire kuko ntabwo narabuze amafaranga yo kugira ngo bandihire dore ko kera ngo nta mafaranga menshi banatangaga ahubwo navuga ngo ni imyumvire ngo cyase niba mugambi w'Imana nuko byagenze nashyize nivanye mu ishuri ntawe mvanyemo data na mama ntibize bamvana mu ishuri ninjye wivanye mu ishuri kuko impangange yarakomeje rari umunsi wa none ifite akazi rakora umunsi wa none ifite akazi irakora ngewe n'ukundi mu misiri wowe uri mu misiri rwose oya humura humura ku Mana ibintu byose bifatanije hamwe kutuzanira ibyiza nuko rero ubwo buzima ububamo bwa gikene n'umuryango wawe ukennye unabukuriramo ugeze igihe cyo kwiga primaire CCM uva mu ishuri umaze gusohoka mu ishuri uvuye mu ishuri byagenze gute kuko sinzi nimba wibuka nk'igihe wigiraga primaire kuko watubwiye ko wakiraga kiza muri 90 turashaka kumenya mbere ko wakiraga kiza 95 nibwo nakiraga kiza mbere ko wakiraga kiza byari bimeze gute mbere ko nakiraga kiza narindushye barurushye ari indushye n'indemerewe muri make n'imwerega kanyuka muri makeya nta kintu nagarukiragaho nari mu bibikabije kuko nari mfite uburenganzira bwo kubikora Yesu yatari yamfata ngo anyireke urumva nta kintu nagiragaho umupaka nta kintu nagiragaho urugabano hanose narahageraga muri bikabije ushatse kuvuga ko n'icyo wavuga ko akabije uretse kunywa inzoga n'iki kuko haruvuga ati njyewe uretse no kuba naranywaga inzoga ngira indaya najyaga no gutega ngiye nkajya no mu mikino akaba kukubwira gutya ati ngiye najyaga kadira akaba kukubwira gutya mbega ukumva ko muri bikabije mbega we yageze mu gihe yumva ko yakabije koko muri bikabije yawe byari bimeze gute ngiyewe ni impamvu muri bikabije yanjye mvuga nuko nta cyana nakose ko nta kintu nagarukiraga aho nari umusinzi na naribaga kuko nari umukene aho nabona gutwaka naribaga nuko nari imeze ubwo byari bikabije umwana w'umukobwa w'imyaka 10, 12, 13 numva ntabwo byari byoroshye ukaba wari wa mujura se uzwi bakavuga ngo oya oya nibaga mu ibanga kuko runaka oya nibaga mu ibanga ntabwo nibaga kumugaragara ariko nahuye n'ubuzima bukakaye bukakaye kandi ndi umwana umukobwa w'inkumi numva ntabwo byari byoroshye kandi mfite data na mama ubuzima ntabwo bwari bwoshye abubungubu rero bo baca no mubwo buzima wakanarenga akaba afite abo twakita ngo ni bashuga dadi cyangwa se bashuga mami ku bana b'abasore akaba afite umuntu umugurira amavuta akagira gute byageze ku cyo kigero cy'uburyo ushobora kukurana nk'amavuta ukaba wajya gusambana ahubwo ntihageze ni kuko akundi k'ubuzima akundi k'ubuzima ko gushaka icyo kurya gushaka icyo cyo kwambara ariko bitari bitakabije cyane ariko ndabinyuzemo ubwo buzima ubucamo
waje guca mu buzima rero ubamo ubusohoka mu terere ndabusohotsemo neza cyane nti wabusohotsemo neza gute rero ubwo naje kugira imyaka yo gushaka imyaka yo gushaka maze kuyigira ndashaka pe shaka nko kandi wese bashaka ndashyingirwa nshaka umugabo nyine bashaka umugabo nshaka rwarugo rw'akaga rwarugo rw'akaga rw'imiruho rw'imihate ruteye ubwoba nshaka nabi muri make umugabo akajya nkubita umugabo amfata nabi ntakanyambike mbora ibintu bibaye birebire ariko aho ngo niho nyagasani niho Imana yafatiye niho nabane yagakiza kugeza uyu munsi wa none umugabo akagufata akagukubita cyane rwose kugeza nibwo yafashe nabi biraje kujya muri twarite ntakina guhoya ntacyo andije kujya gusinga nuko ubwa ngo wahubwo warenganyirijwe ko wahisemo neza kujya kugira gute gusenga ikintu kikamaze kumenya imana niho nahera karenganikana katanoroshye katanoroshye wetse gukubitwa n'iki kindi yaba yaragukoreye ukuretse kuba yarataga kugukubita ntagujyaga ngaburira yakugaburiraga ariko ibyo byose yakoraga nari incecetse bimwe bidasanzwe kuko nari maze kumenya Yesu naratuje kuko nari maze kumenya umugabo utanga amahoro nari maze kumenya Kristo naratuje ndatekana agakubitaga gikora gikora ariko ngatishika kuko nari nzi ko Imana izantabara ko yarabingiye yarambwiye ati nzagutabara uzaba mu bundi buzima uzanezerwa kuko maze kugira kuri gitare ku Mana maze kumenya agakiza kumenya ko Imana igira neza kandi kwitabara ikavana hakomeye ikakugira neza hanyuma se byaje ko uwo mugabo mwakomeje kubana ukubita gutyo akanajugunya bibira muri toilet akakubuza kujya gusenga ibintu nk'ibyo byose akabigukorera gutyo byaje kurangira gute nashatse mu 1989 ndi umukobwa w'imyaka 24 hanyuma muri 2022 turatandukana ari urugamba rutoroshye mwatandukanye gute kubera izo mpamvu nabigishije ku bayobozi banjye bitorerwa nari mu Pentecote nyine urabyumva hanyuma mbigeza ku bayobozi banjye nabanje kwihangana bihagije pe urabyumva nyine urumva ko twashakanye muri 1989 tugatandukana muri 2022 niho twatandukanye urumva hagati aho ngaho narihanganaga irarihanganaga twari tubyiranye gatandatu ariko hariho bane kugeza nubwo bamwe bitahiye babiri baratashye batamu buryo budasobanutse nyine bwa bwa bukene nakubwiye batahari ubwo hasigara abana bane igihe kiragera rero iturira irambwira ati itahire igendere kuko ubuzima ntabwo wabamo ngo bishoboke igenda ijye kwishakira ubuzima ubwo rero niko guhita nza muri aka karere ka Ruhango uvuye mu karere ka Kamonyi ndaza ariko nza mfite intego nziza kuko nari mfite ijambo ku Mana ko nimaze kumenya Kristo ndaza ndavuga nti ngiye kureba Kristo mbuze umugabo namushatse mukunze mushaka dukundana numva ngiye kubaka nk'abandi numva ngiye kunezerwa numva ngiye kugira umuryango none birananiye none namaze kumenya ko Kristo ari umugabo w'intwari namaze kumenya ko ari karuhura namaze kumenya ko utanga amahoro ngiye kumwikomezaho ibiri byose mbishyira inyuma nza mvuga ko ngiye no kurushaho kwegera Kristo nakanyigira nuko nguko ndatangiye kugira mbona amahoro n'umunezero bya bindi kagahinda wa mubabaro bya ibibazo byose mbisohokamo nezezwa cyane no kwinjira mu gakiza ari mu by'ukuri cyakubwira ngo by'ukuri uwo mugabo se mwaje mwatandukanye mwari mwarasezeranye twarasezeranye mu mategeko rwose twarasezeranye yemeye kuguha divorce se oya ntago turayihana ntago murayihana ndacyari umugore ndakitwa umudamu wiwe rwose ntabwo aragerageza se ngo byibura atari ntambwe abone ko yibeshye ase avuga ati ukunda imana madamu nkunda cyane rwose mbabarira wenda atari nawe nabakizwe abe yashaka kongera kuba ku rugo kuva 2022 twatandukana kugeza iminsi wa none ntabwo aramvugisha yaba waramenya amakuru ko yishakiye n'undi amakuru ye ndayafite yose nta wundi mugore yashatse kuko abana b'uko ari bane bose bajya kumusura twatandukanye umwana we wa mbere w'imfura umuhungu yiga mu gatanu primaire bageze 34 uwo nazanye mutoya yari afite amezi 11 ubu ageze imyaka 21 uko avutse 2022 namuzanye agahinja gatoya yiga gushinga ibiganza ngo akamba kambi nawe uragomeza mu bwo buzima bwose uko nguko Imana iramfasha hamwe no gusenga hamwe no kwegera Imana hamwe no kwitakambira hamwe no kunyumva hamwe no kunezererwa iranyemerera
imbere gucumbira data imbere mu byeyi ndayibona ndayireba uko naje nyifuza uko naje nyishaka niko nayibonye kugeza kuri uyu munsi kuri itariki ya 18 z'ukwezi kwa kabiri 2024 niko nkibona imana niko yambereye imana niko yambereye mu byeyi niko yambereye umugabo yambereye masenge yambereye umwana yambereye byose ni mutabazi wanje n'umurengezi wanje ndanayikunda cyane tugaruka inyuma gatoya bari abana babiri bapfuye wavuze ngo bapfuye mu buryo budasobanutse budasobanutse ndabukunda bikubwira no kuvuga ngo nabyaye umwana wa mbere kugira ngo tukure hurujije ku bantu baba badukurikiye ni byiza cyane kugira ngo mutasobanukirwe nabyaye umwana wa mbere w'umuhungu maze kumubyara ubwo namubyariye mu bukene pe twarabakene babandi bagaragara nawe wabwira tu n'abakene koko umwana wa Petra mubyara tumaze kumubyara ubwo nkurikiza kwa kabiri nuko kumukurikiza umwana wa kabiri nta kintu nagiraga cyo kurya umwana yabayeho ngaho amaze kuhangaho umwana yishwe na bwaki yishwe na bwaki cyo kuri cyo kurya mu yandi magambo yishwe n'inzara yishwe n'inzara muri make n'inzara rwose ubwo niyo ndagira nkubwire ngo niyo yamibereho ya wa mwana wa mbere w'imfura umwana wa mbere w'imfura yasubiye kwibere arongera tetatetishwa n'amashirika ubwo mba mbyeye wa gatatu wa gatatu nawe apfa muri ubwo buryo nawe yishwe nawe yishwe nawe apfuye gutyo kubera ubukene kubera ubukene kandi noneho nari nkiri umupagani ntamenya n'Imana gumenye kuyitakambira amenye kuyibwira amenye kuyereka mbashe gusobanukirwa ko Imana ari itanga ibyo kurya igatanga ibyo kunywa igatanga ibibereye ikarera nta bisobanukirwa mu buryo burambuye ubwo nawe abaciyeho amaze gucaho rero ubwo mba mbyeye wa kane wakandi ndi mubyara nawe yamaze kumubyara nawe byabaye urugamba rurerure cyane nawe byagije igihe umwana acuka umwana ajya kwa nyirasenge naho bati umwana nawe ashobora gupfa yasengera mu byaha abantu baba bamaze kumenya ko iki kica abana ari inzara batangira kuzajya umwana nyirasenge baramujyanye Kigali amateka yanjye ni maremare cyane ubwo mwana baramujyanye amaze kumujyana ubwo sigara gutyo nyine sigara ndimeze gutyo mbasamye indi ndariri ya kane ya gatanu mbonye ya gatanu Bunya gatanu mbarayisamye nayo maze kuyisama urugamba rubabaye urugamba noneho rubabaye urugamba ku buryo umwana namubyariye iwacu none watashye mu wowe ubwo nari ntataha ari kubwira nkiri ku mugabo ubwo ni imbere ubwo umwana namubyariye iwacu umwana mwitiriwe iwacu nigerageza kumpimba igihe kiragera birakomera bigeze ngo ndavuga reka nicyuri ndicyura ndazanye mu rugo uri cyo mu gataje gucyura ni umwana atazi ni izina rwose ninjye bamwiti namwiti imbere y'abaforomo imbere ya kwa muganga niho niti umwana ndamwita amaze kumwita ndashyinda ndataha mbona ko ibyo nkora ntacyo bimaze ndavuga ngo reka ntahe ndaga kwa mugo ni wenda zasanga yaracogoye wenda hari cyo yibajije ndataha ngeze mu rugo biranga birakomera birakara bimaze gukora rero yeye ibi bintu birebire cyane ndongera nsubira mu rwahukaniro kunturongera niyo mugenda icyo mbara ibintu ndimo biragoye ngaruka mu rugo ngeze mu rugo ahita ntirinda uwo mwana mutuya ubwo niko guhita nawe ukana noneho mbihawe n'abayobozi batuyobaga mu itorero ubwo niko nahise nzi intangaha rero tuza intangaha muri kino ariko ubwo mwana wanyuma we namubyaye nyine yarakijijwe niwo ngubona na byari iwacu nari maze kwakira agakiza noneho nyuma asigaye nakomeye cyane utangiye rero none urugendo rwo kugira gute ngo gukizwa ngo gukizwa mu rugendo rwo gukizwa rero kuva muri 1996 1995 kugeza ubu ngubu wabonye byinshi uhura na byinshi ngawe nabwo tunyuriremo rero murakoze cyane Imana ibahe umugisha kuva 1995 nabanje guhana urugamba kuko nari nkiri ku mugabo umugabo akambuza kujya gusenga ariko ngaca bugufiya nkambwira nti mbabarira nje gusenga hakaba igihe abyumva akarigiye abyanga ngatuza ngasengera mu rugo muri kugira n'itugiye nyine yajwe ibira muri twareti aha rimwe na rimwe akambwira ati jya gusenga ubundi nka bindi binkarorera ngasengera mu rugo igihe kikagera najya gusenga nava ngo giye gusenga kandi igihe nkubita ari kubikanga bikarangiza avuze ati ngaho genda nkagira gasanga iteraniro riwe ndarirangiye ariko kubera ko bari babizi ku itorero nagera bakambwira ati kuri Imana yahageze Imana ishimwe ko rwabizi ubwo mba muri ubwo buzima bumeze gutyo bukakaye biteye ubwoba ariko nkakunda gusenga nkakunda kwegera Imana cyane munegezanje nke nari mfite nkakunda kwegera Imana cyane kuko nabazaga kunsura yarabirukanaga kanababwira nayo ko yana bakubita ariko nyine nkapfuka amagasenga nkavuga nti ko namenye Imana ndabizi ko niyo navuga ndi mu nzu yanyu mva ndabizi ko ibyo nakora byose Imana yo mujuru yanyu mva ngerageza kwegera Imana nkagerageza gusenga nabyirutse nkimara kumenya Kristo akimara kunshunga akimenya kumenya mpaye agakiza
neza nabyibutse ndi gukunda gusenga nkunda gusenga cyane isengesho rya ngenyine isengesho rya ngenyine ni isengesho rimfasha kugeza n'imisi wa none kugeza ubwo noneho namaze kumenya ko ryo rimfasha cyane noneho biruto njya muri nibature nibature ni kintu nkunda ni kintu kigira amavuta ni kintu kigira imbaraga ni kintu navuga ngo ni kintu cy'umwihariko ku muntu kugeza n'imisi wa none nibature ni kintu gifasha cyane ngo rero uyu munsi wa none sinavuga intambara zo ntabwo zizabura ntabwo zizashira ntabwo zizabura zika Kristo agarutse n'ibyo intambara zizashira ariko uyu munsi wa none mfite umunezero cyane muri Kristo Yesu mfite umunezero nanjye ubwanjye ntabwo nuko nkubwira kuko yaranejeje umunezero se uri kuterwa n'iki ndaguterwa na Kristo ndaguterwa na Kristo kuko naramumenye umurimbyi yaravuze ngo nta ntambara yantera ubwoba kuko ndi kumwe na Kristo wanesheje kuko inzira turimo kunyuramo Kristo yayinyuze mu rugamba twarwanye nibanje kuturwanira Yesu wacu ari nawe Yesu ubadukurikiye turi kuvuga ni kiye gukoreye gituma ukomeje kumunambaho kuva 2002 gutandukana n'umugabo ku bwa Yesu kuko warenganyijwe Yesu hanumuka mukiri kumwe ushaje kisemye 59 harya 59 ukivuga Yesu n'iki yagukoreye urebukabona ni icyambere na mbere Yesu yangiriye nera cyane yampaye agakiza cyo kiri cyambere na mbere yabanje kunkorera cyane arangije muri ako gakiza ampaza umunezero ampaza ibyishimo muri ibyo byishimo rero hakubiyemo byinshi hakubiyemo kwambara hakubiyemo kurya hakubiyemo gutuza hakubiyemo kubana n'abantu basa amahoro uyu munsi wa none rero nta kintu kimwe Kristo atankoreye ni umunezero mfite kugeza uyu munsi wa none bananeje no kuba mubasha no kumbaza n'ibyo byose ni umunezero nawe ni umunezero cyane ntabwo nageraga mu bantu uyu munsi wa none ndahura n'abantu ngaseka ntabwo nabaga najya gusura umuntu ngo be natindayo nagendaga kankubita nagaruka bikaba ibindi ku buryo nari narafashe umwanzuro wo kwicara mu rugo gusa nta hantu njye nabitoye byarambayemo akaramata ariko uyu munsi wa none ndajya gusenga uyu munsi wa none ndajya gusura abantu uyu munsi wa none ndajya gusura abarwayi uyu munsi wa none ndajya ku isoko ngayangataha uyu munsi wa none ndaryama ngasinzira nkicura nkizigura uyu munsi wa none kubera Kristo amahoro ni yose mu mutima aratemba nk'uruzi haleluya Imana ishimwe ni ukubera Kristo ni ukubera Kristo ubwo rero muri ibyo byanejeje yanejeje yanekintu cyanejejemo nuko yangabiye n'impano yo kumuvuga umuririmbyi wa 74 yaravuze ngo numara kumwemera rwose nk'umukiza wawe ngo uhamye mu bandi ibyo yagukoreye ubwo rero yahise angabira n'impano muri 2003 yahise angabira impano zo kumuvuga ni ibintu byizana ntabwo ari numvuga ngo ndajya kwandika si ibintu byo kuvuga ngo ndajya kugira ni ibintu byizana mu mutima wanjye ubu ngubu ndabivuga urabyumva ubu ngubu byahita abizi niba bishobora kuza ndeba yanyanitse yari ninde ni janvier bishobora kuza nagize ibihe byiza byo gusenga ibintu birizana Kristo ashakomeye Yesu se byibura hari ujya kumva kakubwira ngo njyewe nagize gutya ndyamye se cyangwa se ndi kugenda cyangwa se ndi gusenga ngiye kubona mbona Yesu ngo mbona n'umugabo ngo wambaye ibyera mbona wigize ugirwa ubuntu bwo kubona Yesu ubundi ikintu cya mbere na mbere cyo kubona Yesu iyo cyambere mbere cyo kubona Yesu ni umunezero Yesu ni umunezero ni ibyishimo na amahoro ni byiza ntabwo Yesu nzamubona mu isura yawe nzamubona mu isura runaka ariko cyambere mbere ni umunezero abanza kuguha niko kubona Yesu niko kubona Imana niko kubona amahoro nuko nko ngiye mubona niko uko mubona nuko mubona mbona mu byishimo mu munezero cyane nafashije byo gusenga hano buraryama ngo aza kubwire nta nubwo njambwira muri ubwo buryo bwo kumusingiza no kumurata no kumwamamaza no kumuvuga no kumuhamya nuko nguko njyewe anyereka sivuga ngo sinamubonye niramubonye kuko amahoro narabuze narayabonye kuko umuntu abagaho ubuzima kuko n'umugabo mugakamutira bibiliya cyane nturyame ntusinzire ntutuze ntugubwe neza ukabura amahoro ahantu hose ariko muri Kristo Yesu niho amahoro ari Yesu yarakoze cyane ndamushimira n'ubu ndamushimira nzahora mushimira ntabwo nzara tujya kumushimira kuko nibyo byuzuye umutima wanjye nuko rero ngagira gutya bagukubise ngo n'impano abankubise impano yo kabyara arakabyara Yesu ni umugabo ariko ubundi wamuvuze reka nze muvuge wumve uya rwose muvuge reka nze muvuge wumve kuko n'ubundi nicyo gituma twaje no ngo ushobora kuvuga Yesu ukamuvuga nka kwa kunda abantu ngo bavugire nko kavuga Yesu kavuga Yesu bitewe n'umunezero nyine ubonanye uwo muntu ushobora kumuvuga ngaho rero karangiye muvuge Yesu ngaho rero rwose uko reka nze mutaka kwatangira umbwira ko ngo ahanini ngo muganira mwubwo buryo niho tuganirira Yesu wanjye
reka nze mvuruge mvange mvungure muvuge nivuye inyima inyungu ya nyungu yaranyuze yarantungu yarantuma nturi ntimba arantabara aramvunje aramvura mvungurira kubivuga imvugo yiranyura nkanyunguta nkanyunyuza nkanyurwa yivugiye kuzima zikaba zimazamuka n'insinzi atuvuga ndavuga rimuvuye ku mutima turatabarwa ni umugabo w'imbaraga imbabazi yarazivukanye iniri udasungwa ntiyisunga bimusundi kumusanza gusaba no kumusanga mu gasabantu gasobanuka ni umugabo udasaba ifungura aho yaraye abafungura bose bagafunga karuvati batari gashira muri bo ni umugabo ucinye se umucoko nacu bagira ca bugufi intiyicumba kabandi cumbi yacumbitsemo nta ucunga umutekano ini mudatengwa ntatuza kudutabara aho atungutse amatama aratubuka gatemba mata y'umwuka imaze amatura gatubuka mu matera na gatambwa bagatangara ni inyamibwa mu nyambo ni inyanga kumugayo nimbangukira gutabara ni ntamusomo gahaga umuhanza amasa musiga isura ni ifura mubazutse ningabo ku rugamba ni ntwari mu ntambara ini yisunga mahanga hanga muri bihangange abakomeye bakomaza kabakura ku ngoma bagasigara barisha nka zo mwishyamba simbeshye uzamvuguruze mu ijambo yavuze muri Daniel ibice bi n'umurongo wa 30 ni umugabo udasaba inkunga mu nkundura rwana intwaro ye ni jambo yatunguye Gideon mwene Manase se kuringano kumbuga amubuguza mu ijambo ibindi ni muri binyesha ba Mediane abisiraheli baratabara none se ubwo siga ibisanga ibihe aho yankuye inkuba zikubita aho yankuye ndavuze impundo mpuruza benshi ntamba ishimwe shimwe umwami aho yankuye impinga zumva impande zose simuye impamo ndayize ndayibabwira ngiye ubwanjye ukunda Imana Serafina umutima wanjye wuzi ishimwe shimwe umwami aho yankuye ndavuga imbabazi ndavuga ibambe ndavuga ineza ndavuga ishingiro rya byose ndahira ivanze imbabazi nyinshi ndavuga mvanga mvungura ndavuga mvumbura imvano y'imvange ivanze imbabazi n'urukundo ndavuga impamo y'impano ndavuga impongano ingabo y'ingabo imbabazi yagabiwe twese ndavuga nshimi imbabazi za Uwiteka izo nagiriwe zitankwiye ukazingabira ntabizi ukazinkwiza impande zose ukazingabira ku buntu sibanga si ubwiru ni impundu simpuha nimva ivanze umuneza amaze umunezero rwa rusabwa no kugushima aho yankuye umwami Yesu aho yankuye inkuba zikubita nkota nani binkuru umutima nitirije mu bintera gahinda nihindira mu bimpindira ukundi nkumbagaye kumbuga yimbuza umutekano nta gutuza nigiye amaboko inkozi soni tutamye mu isoko ry'ibinsiga ibisare ngo bisibanganye mu isi y'abazima nzimiriri kuzimu aho yankuye umwami Yesu mu nguni kwa Satani naragundiye seta y'ibinsengera ubugingo naratebeye mu gatebo gateretse ku ntebe y'ibintembagaza mu manga amaganya yanyanyagije amagambo mu bantu aho yankuye umwami Yesu aho yankuye nta nkunga muhanya ngo nyihariye muhanga amaso yankuye mu kaga mu kangaratete mu kabati kwa Satani aho yicira abantu ntabanga yarancucumiye mu gacuma k'amagambo nturika nturangura gacuri turamacenga n'uwancuri umugambi wo kuncungura aho yankuye umwami Yesu ndambije mu kirambi kwa Satani amvundireza amacandwe ancira ibico nk'intumbi amvugiriza inkokera n'indu n'amafirimbi ngo afunge amatwi y'umwuka nabyuka n'imbyino mu mbyeye mbyabo bwa kabiri n'umwuka aho yankuye umwami Yesu mwishayo y'ibyaha byaramyagiyemo nk'amatungo byarantinikiye nk'intumbi intibi ntambagira mbireba byarashumitse imishumi ishaje sigaye njombona nk'urushinge Satani yarambiwe ngo twe nduwayo ano yankuye aragahinda karampindiye ibishunga mu banshunga aho yankuye umwami Yesu sigaye nshagawe n'ibisheshe nk'ibishorobwa narashobowe ndashungerwa narabaye nka Samusoni amaze kumena ibanga aho yankuye umwami Yesu narashashe amabere mu busambanye narashoreye imizi mu bujura narajuririye mu bwibone n'ubusinzi narasasiwe nsabana n'ibidafitanye isano n'umwami Yesu wasasiye mu gituza ngo tuzabane tugatandukana aho yankuye umwami Yesu narazitiwe n'imigenya n'imishubi imigenge n'imifatangwe irihuru mwarabaye inganzamarambo mu mutima wanjye umutima wanjye wera imbuto z'imitobotobo n'ibitoborwa aho yankuye umwami Yesu umutima wanjye warasasiwe isaso y'igisura uhindura isura urahindana Satani yarawihariye impande zose usiribanga isura y'ubwiza hawe n'uwawuhanze aho yankuye umwami Yesu aho yankuye umwami Yesu maze Uwiteka nyiringabo umugabo w'ibigango arareba aritegereza ikiremwa muntu aho kiruhiye mu isi imaze arirahiye ati ngiye gucungura umwana w'umuntu aho yankuye umwami Yesu aramanuka ubwo ageze mu isi asanga abantu barushye bose ni Yesu yadaca bugufi cyane ahinduka ruvunwa ku bwanjye ngo abone gucungura wowe nanjye aho yankuye umwami Yesu areba mu bamarayika bihabura n'umwe mu bizima n'abakuru bo baratsemba ndetse bari kubura maze igihangange umwami Yesu aje gucungura umwana w'umuntu ikamba ry'amaye ku mutwe ntiyaritinya icumi n'inkota muravu ntiyabikangwa agerekaho no kwangwa kumusera ku bwacu umva urwo rukundo yadukunze uwo mukunzi bene data ubwo ntibyatinze amanuka ikuzimu kwa wa mugome watubasa ari we Satani bene data amusanga iwe mu ndyambo rusibaniraho hantu Yesu amwereka ko ari igihanganye nta umuhangara ubwo arayifata arayijajanga amara iminsi atayihonda arayishegesha
yose arayimuha cyane ayambura imfunguzo akingura baje mu batabwayo maze Yesu aratsinda tubona insinzi ayekora maze gatatu mumva ubwo mwami tumuha amashimwe tumushimira urwo rukundo n'ubuntu butangaje yagirikira mwa muntu nkanje nawe haleluya na tetereza umusanze umusabano we ususurutse yo masaka neze gwa ni mu muhimuntu yangabi yagakiza mfubika mu mfuruka imfura zateranye imiryango iryamanye banga bangukira kuntabara mwijuru bavuga impundu Yesu ndamushima iyo yakugabiye ugabura ibiryoshye iyo yaguteturuye ntutiri gitenge mu baturanye iyo yakwibutse umutima wa kwisahani iyo yagusuye usabana wasaba gumusiri iyo yagukebutse umutozo ntutuza mu maturo atanu ngo bagatangara umuze agakiza yampaye agakiza yampaye ni haho rihora hera hirengeye buri wese iri hano mwisi ni imana imara gahinda ni imigisha ituruka hera ni imana igaba gutuza kuwa gahawe maze guca bugufi cyane rikabirembo ca mu gatubura imaze kandi kiguze cyako kikaba ubuntu si feza siza habu samoko sina madini sina imiryango ngo nyirate agakiza nahaye karabisumba isaba usobanukirwa ubwo buntu kuko agakiza kacu ngo cyiri bicibwa bigacu bwenge nabaru bebe karabe ngukabagakobwa nabaru bebe karabe ngukabagakobwa reka za mayibobo nizo ndaya agakiza kacu karabakunda karambagizamo benshi bagahinduka bo guhirwa kuko ari inzira zira guheza iheza ryaye n'ubugingo ingingo ya mbere uko yaramaze kwezwa ni umuco ukeye ukereye gukengeza baciye bugufi cyane n'urumuri rumurika hose no mu mahanga karahatuye aho kageze gafata ikibanza nta mupakuru w'ibintarwo isabusobanukirwa ubwo buntu kuko akagize akagushikuza mu bikoko bigushinyikira amenyo amerwe yabye gashira ureba kagukura mu basinzi ugasigara usabira bose zaho hantu ningatinye mutiri ngo atinda kukumva agakiba agasumira bwangu agakebuka bakemeza bajya kwiba bagaheruka bacura inama gakengeze mukena kabirwa gasiribanga isirisa nabi umujinya no munyaho mu gahanga bigashira bwangu nk'amazi ashira ubushyuhe isabusobanukirwa ubwo buntu kuko dore agakiza katugikiye mu biganza karadusimbiza nk'uruhinja kaduhinduye abo guhirwa nimushishoze bene data mugira ubwenge bwo kwishima kuko iyo kaba kagura ntabwo mbana nakabonye ubumba ashoboye inshingwa n'agahinda ashakirwa mu bishiye nshaka ibishara yashingitse amenyo ariko dore agakiza nahawe njyewe nawe iningabo ku rugamba ni umwambu utambitse umutanu utanaze cyane ni uruganda rutunagura n'imbundirasa ntiyice n'ishoke sani yase n'indorogwe mukora wese ni umutekano uteretse mu batuje bategereje gutaha urembo rw'isiyoni ni mu muhimundu oya reka ze mbashimire yadukunze katwitangiraho igitambo igitangaje igihe urukundo iyo dutabaye twaratawe ntawe tuzi turi intumbi iyo turengeye ntiturenge gutureze ingoye nk'abantu aho yankuye umwami Yesu gusa nari kubuwande nari kubuwande yataza ngo nturi iyi ntimba yanteraga agahinda ayihindura ishimwa mbere urukingo Yesu mushime nari kubuwande iyo ataza ngo ndembuze ndenga andengere ndembye mbyemere mbyumve musanga nduhure nduhuke duhuze urugwiro urukundo rusabe nari kubuwande nzajya mutambira ishimwe umwami wanjye kuko ntacyo yanshi yancungura amajigo n'amabinga yarabundikiye urahirwa nanjye yarambiye ngo twenda mushimira ubugufi bwanjye ntiyaburebye yaraburembuje burareshya maze uburebure bwanjye bwo bububwe imisa yanjye arayisena arayiserera isa n'iya Yesu wasekeye umusiyesi w'umuseka nsa gukunda imaze iruhanga ruhamyirwe inseka yisaba nta musanzu umusabano ubwo urasagamba urwo yankunze rurandenze narutekereje ngo rwumve imvugo yarwo imvugiriza impundu indusatiriye ngo ndebe rundirenge ntarureba maze ngo ndugundire mfate umugambi rungundiriza guhirwa maze ngo ndusabe ndusasire dusabane rusangariza amahoro atuje umutima wose maze ngo nduvungunye nduvunge nduvungure bakavunga vumbike mu mvano rumvumvura mukubunda ngo navangire ayo mahirwe yansangarije ngivuka Yesu ubwo nari kubuwande si amagambo si umuhango yadukunze umwami Yesu aduhiye insinzi inkwano nziza urubusembwa si sine zimwe mutunze sinamusenga imwe iteze neza si n'ubugondere bukamwa menshi si n'izi nzungu ngo ni ikibamba ziriho none oya ni amaraso meza y'umwami Yesu ni insinzi itsindagiye mibanga ni ingabo igabura kunesha ni ingabo irigaba guhirwa ikikunyuze kinyunyuze ikigusakiye gisesengura ikigusanze ntugisunike ugisasire musabane kitagusiga mu kagukangara yari umukozi w'Imana Serafina uvuga Imana si mpimba ndahimbawe si ndatandatanga isinsiga ndasingiza si impanga ndaharaga ndavuga imvugo y'imvuzi ivuga uti itavangiye ntivundirwa n'uyivuga yivugana ubuhanga n'ukundi Imana Serafina amina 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 yego nta n'ikindi kintu narenza nta n'ikindi kintu narenza ukundi Imana Serafine urayivuze koko uramuvuze Yesu wacu rwose abavungunyura abavungunyureho bumve imvugo yawe ngerangabiye ndamushimira yiwe ni hame nukuri yarakoze cyane ndamushimira Serafi karame ibi bintu uko numva ari byiza ni ibintu byiza naho byandikwa nagegeje kubyandika biranga ni ibintu byizana mu mutwe wanjye birimo
ibintu kari byiza se ubwire mvuge rwo ndabifite mu mutima wanjye ndabifite mu bwonko ntago ari ibintu nandika ni ibintu byiza na mu bwonko bwanjye nagize ibihe byiza nyagasana ransura natagiye nkubwiye ntasura muri ubwo buryo ibintu kari byiza se ibintu bajya hari abantu bajya gutumira ukajya kuvuga ibintu di matoriro njya kumuhamya kuko n'umugabo wo guhamya ndi umugabo wo guhamya yangiriye neza yankuye bukaga bukaga rate yarantaba yarandengera arandwanda amaza amahoro yo mutima nta gituma ntazamuhamya ibintu rero turashaka kuzagutumira no kazi Kigali nta kibazo ukazaza Kigali tukinjira muri studio atangiye kukubwira nti uririmbya 74 yaravuze ngo numara kumwemera rwose umuhamye mu bandi bya gukoreye ntuzabigira ubwiru ntabwo nabigira ubwiru kuko yaranteturuye yarangabiye yarangaburiye yaranseke yaransiga aransana yarampamagara ampindura yarangabiye aransinyira ngo musingize ineza y'Imana nayibonye muri uyu mwuga haleluya haleluya umwuga wo kwemera ni umwuga wo guhamya rwose kuko icyo twaje gukora ni ugutwikurura yego tukagushyira habona ni nyagasana bikura ntago ari wowe n'Imana yego ariko acamo ni byiza Baraka TV rero yaje gukureba iza kwisangira twabashimiye cyane hari ikinazi twabashimiye Imana ibahe umugisha mwakoze yego namwe Imana ibahe umugisha ahuko twavuga ngo ibintu ufite ni byinshi cyane cyane ko nta nahantu byandikwa noneho kuba nta hantu byandikwa rero ndashaka ubyo koko byandikwa kwicana haleluya rwose ibyo ushaka ibyo ushatse ukaza tukakwakira ukagira gute ukabivuga mbega mwandi magambo ntuzagire ikibazo ngo wabuze ahantu ugira gute ubugira kuko twaje no kureba nakoze cyane twabashimiye twaje kureba ukunda Imana rwose twakubonye uburyo uri kuvuga Imana mu byukuri biragaragara ko 2002 wari upfuye wishwe n'amaganya wishwe n'iki ariko Imana iguteye byari byarangiye ntabwo nari kukubona ntabwo twari kubona ariko ntabwo Imana ari kubikunda kuko itariki yayivuzeho navuga ngo tanga nimero yawe mbere ya byose tanga nimero yawe cishaho hari ikibazo se cishaho rwose cishaho reka nshirimo mushira agahinda maze mbabwira ijuru ndirimba nka narikunda nka narirata n'abatarizi bakarikunda ijuru rirera bene data sibangarira hebuje n'abarituye n'abera n'abarishaka bahora bezwe ijuru n'umunsi iyo nitekereje ndatuza naritambagira ndireba nka nezere kubwo nkaririmba ryatamuruka ndirebeye mu mwuka ingatangara nkahita mpimba bikandenga ngatakarwa iryo juru ryera nkahita gukora idakwiye erega abagenzi ijuru rirera ureka abasinzi baryibeshya n'abasambanyi baryirata maze abajura bakarijundika mu bujuru ngo iryo juru ryera n'iryabo reka mbabwire baribeshya reka ngira ubwira ngira n'umwete mbwire mwese iryo juru ryera mpari amandirimba dore mbabwire mwumve neza ijuru mbabwira si iryo mwisi nkuko amwe babyibeshya ngo ubu ngiyewe nguwe neza ngo narahiriwe muri byose ngo amazi meza ubundi yatunze amatagisi mu mihanda ngo nayanjye amavatiri aho mu bikari ngo nihaganje reka mobile ziracicikana mu micuko no mu kirere ngo ndahagenda ndetse ndatuye utazi kutoyenda mu rutete nkuko zitora sigaho kwibeshya ngo ijuru ryera wararitashye ngo use kuserere mute tutazi nawe urasegura intumbi yaboze kera ayiwe maze kandi umukene yagukebe kuri mu gipangu ukamukenyeza umukeka ukamukikiza inkike agakebereza agenda maze yagukebe ukagenda ukamukebera inkanda kandi umukanda umukamura ngo windirira ndaririmba ngo paradizo wanjye ni igipangu ngo masenge ni umuganga umukwe wanjye ni umuzungu data wacu ari mu mahanga ngo banke zose zo mu Rwanda n'igihe zigenga ngo ijuru rirenze iri nirihe cyangwa gufungurangira inzira yaryo urete kubitaye hano mu isi mu bibazo byawe no mu burwayi mu ntambara no mu byago uraririmba ukanezerwa ndetse ugatotezwa bigacika ntibikiraho bigicibwa wacuruka bakagucoca bakagucira ibicu bireba abasanga bakaguhunga abasaba bakakunena maze ugacamo ugacura inkumi iryo juru ryera ugukaritaha bagasigara basoma imvaho imvugo yawe n'isibangane mu bakuzi batazi ko batemye itetere teretse imihundo ryahonitswemo guhirwa ubwo ugasanganirwa n'abera babera yahera ugasigwa mu bisagi bisare bigasibangana mu baguseka ugasigara usa n'umuseke usobanura umusiyoso wa mu gitondo mu banyarwanda natanga inama ntera intambwe intego yanjye niyo ngiyo kuko ijuru si isoko ngo risangamo nyogosenjya guha ikibanza si no kwaso wanyu ngo urabasiri banga bagwaho gatoni ko bigenda ni mu muryango sinarushwa ngo urayitambika yiriture maze abatindi batazwi batari ntimba bakobe tura umutwaro utwana usange Yesu umwimike ni umwami umwambaye ni umwambaro umara umwanda umwambaye nta mwazi umuryango ngewe rero narukunda Imana Serafina ndabifuriza kuzataha iryo juru ryera amina amina Serafina